Oya, yewe. Uyu munsi hariho ibyiza mudashobora kumenya. Mutumirwa wacu si umuririmbyi. Ntabwo yabaye muri korali, ariko nabaye muri korali. Nabaye muri korali, ariko nyine kuririmba atari ibyanje. Kandi imyaka ingana? 10. Ndaribuka aramuze indirimbo ngo turirimbe ukamangwe ngo mpaka banyikize gutya turirimbe hamwe. Narabwiraga ko bwa buhanga bweze imburano bwagiye. Ayo, kwikiza ngo ndebe ko turangiza. Ariko byari byiza hamwe. Oya, kuri ibi byo mu ikorari, abakorari benshi kuri aba mu ikorari si abaririmbyi. Tuzi ko hagati tugaruka muhera ukaza muvuga muhera. Ariko abantu abakonditeri nabo abakonditeri bazoza bareka kugora abantu. Kuko mu ikorari abakorari bose si abaririmbyi, hariho abaririmbyi hakaba n'abakorari ko ntekereza batari abaririmbyi bo kubita danse cyangwa bosenga bokora indi mirimo amasarongo n'ibindi. Ariko se abo ngabo tunasubira inyuma nyine ni byiza ko bayibamo. Ni byiza ko bayibamo kuko korari ni ikintu kinini. Korari ni nk'itorero, reka mvuge gutyo. Ko mu itorero haba harimo ibintu byinshi, mu ikorari rero naho harimo ibintu byinshi bikorerwamo, harimo gusenga, harimo kuvuga ubutumwa kutari mu ndirimbo, hari ibintu byinshi. Korari rero ntiyari ikwiriye kubamo abantu bafite ijwi gusa ryo kuririmba. Oya, nubwo ariko abantu benshi bazabitekereza kandi ni byiza. Yes, reka byibura aribo bagira umubare mwinshi, ariko bagire n'abandi bantu babashyigikira muri danse, bagire n'abandi bantu babashyigikira mu gusenga, bagire n'abandi bantu babigisha ijambo ry'Imana, gusenga no gusoma no ibyo bintu byose birakenewe. Ariko ku buryo bakubwira ngo tera agakorasi ukamuhe ukazamuvuga nko ugiye ubuzi werekera ukazumva amarakara. Byatumye mva muri korali. Ariko kandi wowe ujya wageze unyemera none uzibona si ukukwemera ni ukwikiza ngo bakonditeri bamveho. Ndakwemera nawe utacuzi. Korali yari yaratunaniye. Ni korali yaratunaniye. Ariko umusare zinanira kuriya ariko iyo ndi jenyine zaruva ndi umuririmbyi ukomeye. Wanjye iyo ndi jenyine ahubwo nibwo utazafashwa. Iyo wari mbo wenyine. Yo! Mu cyumba cyawe wenyine. Lakini namushyiramo akarimbo muri ekuteri cyangwa kuri radio. Njyewe atari ukubesha. Iyo ni jenyine mu cyumba nzanumva ndushaka abaganza. Ayi wowe! Urushabe. Kabaganza. Izamenye ko dushe gusaba ko bimeze mu munani mu kanisa. Duhuye nawe, duhuye n'umuhanga. Ayigewe. Itangaza. Kandi uko atari gukabya. Iyo ni jenyine. Nzi ko ni umuhanga. None se nzamenya ko nta buhanga ngira iyo ngeze mu baririmbyi. Nyine uri wenyine ukaririmba iri hejuru. Rino ryanje. Iriye, ijye niriye. Noririmba tenari. Tenari urayizi? Noririmba alto ndi jenyine. Alto urayizi? Kuko ntawe umbwira ngo siyo. Sinzi ko wabyumva. Iryo ndirimbo ryose ni kari soprano. Ntawe umbwira ngo siyo. Noneho ni ukuririmba gusa ukagita ijya utekereza gusa ngo iri ni alto. Umuririmbyi yaririmbye nanumva naje twushana. Oya, ariko ntabyo. Izutonze ari indirimbo y'icyongereza nzoririmba nawe ukabona kumenya ko nta. Wese ndayifata. Byari tugiye kwa kaya korali. Amara atangiye gucika munda. Dufite umutumirwa wacu uyu munsi kuko mureba nubwo kera ikiganiro cyaryoshye cyane ariko hari umunsi umwe nimba tuzosubira muri korali. Oya, yewe sinobabesha sinosubiramo. Kuko nzarumva nkunda korali. Nanjye arubaza se. Ndayikunda iyo abarinze numva cyo kintu wita nkora. Ndetse ariko nkabatsimana kubera iki atari wampaye ahubwo. Oye, kuba ugora Imana. Kora umurimo yaguhaye. Yaguhamagariye kimwe ureka abaririmbyi baririmbe nawe ukora icyo yaguhamagariye. Tuzi umuhamagaro wawe. Oye, byari byiza kumva undi muhamagaro undi ari ukazumva nawe nka wawe wifuza. Oye, ni amarangamutima kwifuza ko ni kwinshi. Tuzareke kwifuza kuko ibyo twifuzaga byose si byiza. Hari igihe wifuza kuririmba kubera ko wabona wenda umuririmbyi yaririmbye cyane ukumva wifuje impano, ariko nawe wakora neza mu mpano yawe nawe akumva nawe muririmbyi nawe agashobora kumva abo ni nicyo kibazo cy'itorero ahubwo itorero rifite niyo ntambara yari. Kutaba mu mihamagaro yacu, ngo umuntu niba ari umuririmbyi ni umuririmbyi, ntatekereze iby'ubupasiteri, ntatekereze ibyo by'ivugabutumwa nyine, evangelist, oya. Ntatekereze ko Ntatekereze iby'abadiyakoni, ntatekereze kuyobora finance, Rwose. Oya. Umudiyakoni we uhora mu diyakoni gusa, ko hari bamwe bazumva si bazohora gusa ku budiyakoni, ntazogera hejuru. None se mu mpano habamo promotion? Hari aho ko promotion. Iyo promotion iva he? Iyo promo, reba Paul yigeze aba umudiyakoni? Petero yigeze aba umudiyakoni? Stefano yigeze aba umuvugabutumwa se cyangwa pasiteri ngo ajye kuyobora ikanisa? None se umudiyakoni ngo baba bumva ko ari hasi? Oya, ni ukudakora za nshingano zacu, nicyo njyewe ntekereza, ni ukudakora muri za nshingano zacu. Ngo wowe nimba uri umudiyakoni, kora umurimo wawe neza, uzawuhemberwa. Ahubwo nyine kino cyo gutekereza uri hasi, ndetse rimwe na rimwe wenda nk'ibi bitekereza si nawe wenyine, ahubwo n'abandi Abandi bakamusuzugura. Hariya gusa. Uriya ni ukudasobanukirwa ibyanditswe. Ubundi dufite ikibazo gikomeye. N'abavandimwe bakaba bamubwira ati: "Wowe uhora gusa aho ngaho." Nyine. Bakaba bakurenganya. Imiryango ikamubwira, ndetse n'abandi bakristo: "Wowe uzahora." Niyo challenge dufite. Ubundi ni ukudasobanukirwa ibyanditswe. Ariko mu murimo w'Imana ntibamo promotion ngo umuntu yazamutse. Ni nayo ntambara ikomeye kuriya. Tuba twagiye hanze y'ibyanditswe. Ntabwo twari dukwiye kurwana kuba nyine ugasanga intambara ziri hanze mu isi, ibihugu bya Ukraine n'ibindi ko birarwana. Natwe mu kanisa turwana. Natwe ubundi twebwe intambara yacu, Yesu yavuze ko turi umuco w'isi, avuga ko dusigiye ayo mahoro. Ayo mahoro rero yadusigiye, twagombye kuba twicaye tuba dusengera isi kugira ngo igire uwo muco n'amahoro. Ariko se hanze barwane, indani barwane, none se nta mahoro? Amahoro ave, amahoro ave. Yarigeze kumbwira ngo hari impano zitanga umugati, ngo akaba izindi gusa ziri aho ngaho, ngo impano rero itanga umugati. Impano itanga umugati ngo nyine niyo ikenewe cyane. Maze niyo itanga umugati se? Nyine tubamoye akubwira ngo ni iyi. Iyo bumva ko abanabii, abahanuzi bafite impano ibahesha umugati kuri none. Kandi aricyo kibazo cyabaye, ngo abashamburizi No, none abashamburizi nyine bahindutse abapfumu. None ko urumva ikiya iba umugati. Njyewe icyo numva mu by'ukuri ni uko iki kiganiro wenda si kirekire dukoze, ariko mu by'ukuri ni intambara ikomeye, ni intambara ikomeye. Yes, Bibiliya iravuga ko umuntu akwiye gutungwa n'impano yiwe, ikwiye kumutunga, ariko ntimutunge mu irari, ntimutungire mu irari. Nyirari gute se? Iwe ga hari igihe batotekereza kuguha kanyita ituro cyangwa se kuguha inkunga, waramutse nawe ukoresheje impano mu kumutabara. Si icyo gihe atabikoze, wowe nk'umunyempano wo ukora ute? Wowe wari ukwiye kujya gusengera umuntu wawo expectinga ko ni umukire. Niyo mpamvu icyo gihe niyo mpamvu ni nacyo kibazo gihari kinatuma wenda n'abakozi b'Imana bagenda bagawa, nuko harimo bamwe babikoze nabi bigatuma n'abandi beza bagawa, kuko ntabwo impano z'Imana ari ubucuruzi, ntabwo ari business. Zari zikwiye kudutunga mu buryo bwiza. Kandi ari zo ba nyirazo bagomba kurya. Nyine bagomba kuziriraho, ariko atari mu irari. Itorero ryari rikwiye gutunga abakozi bayo, kuko ubu nyine nacyo kibazo gihari. Itorero ntiryari rikwiye guhemba gusa umucuranzi, kuko wenda hari amatorero menshi ahemba abakozi benshi batandukanye, ariko wenda tuvuga aya ngaya akiri local cyane, ni uko usanga umuntu arakubita ingoma uyu munsi agahita ashaka umucuranzi ahemba, atarahemba pasiteri, ntahembe umuvugabutumwa, ntahembe umudiyakoni, ntahembe nde. Hano haviramo Ariko ikibazo. se bagomba guhembwa? Bagomba guhembwa n'itorero, kuko bari ku murimo w'itorero. Icyo gihe rero niba itorero ririmo kuguhemba, riragufasha, rikaguca kuri aya marari n'irari ryo kujya kuvuga ko nimba ugiye gusengera umuntu uturuka iriya. Ubundi se ni gute umuntu, wowe nimba ufite impano runaka yo guhanura no gusengera abarwayi, si wowe abarwayi bagombaga guhitiraho? Kandi ari ufite impano. Ni wowe ufite impano, ariko iyo mpano iri mu itorero. Imana yitanze kugira ngo ifashe itorero. Mu itorero rero dufite umuyobozi, uwo muyobozi ni pasitori, niwe ushinzwe itorero, ntabwo umuntu Akazambwira ati: "Genda uje gusenga." Of course, nimba ku itorero hariho umurwayi, pasiteri ni uguhamagara akagushyira mu cyumba, akaguha umurwayi, ubundi pasiteri niwe agomba kumusengera, ariko kubera imirimo myinshi n'inshingano nyinshi afite, icyo gihe yohamagara wowe na runaka: "Uyu munsi ni mwe muri mu cyumba." murimo gusenga. Icyo gihe rero ntabwo umurwayi ahamagara iriya umurwayi ajya ku itorero, ntabwo aja mu mago iwacu. Icyo rero itorero ririmo kugutunga, ntirihembe gusa umucuranzi, rihembe guhera kuri noneho nyine twaranabicuritse. Rihembe n'abahanuzi. None igitangaza nibo bagomba guhembwa nyine, kuko badahembwa niyo ni impano yabo bafite. Igiye gusanga ari benshi yohembe ndarikarekane baba benshi gute? Ari gusanga ari benshi, kandi noneho nabo ubwabo bafite intambara z'uko batemera ugomba kuba yahembwa. Ako nako ni akajagari. Ni gute mu itorero wenda sinzi mba mbwiye Nta ntabwo bamuhemba, sinzi wenda Niyo nshaka kuvuga uyu munsi bw'icyo wari uvuze, ngo ugasanga ni benshi nabo ntibemeranwa. Ni gute abakozi b'Imana batemeranwa? Ubundi hari ibintu bituma umurimo w'Imana ugenda ugawa, kandi ugasanga tujya kubishaka tukabishakira hanze iriya mu bapagani. Nta bapagani batwinjiyemo ngo bagayishe umurimo w'Imana, kuko nta mujura, nta musinzi, nta muki winjiye mu nteko y'ikanisa cyangwa mu itsinda ry'ikanisa ngo aze kuritera akajagari, ngo aze kuritera akajagari no kuritukisha. Ahubwo twebwe nyine ni gute tuvuga ngo turi abakozi b'Imana, ariko ukaba utemera impano ufite, uyu ngo yemere impano afite, uyu ngo yemere iyindi uriya afite. Ibyo si byanditswe. Ni iryo gare yagiye kuba umukuru. Of course tugomba kugira nyine umukuru, wese twubaho abe n'abantu babiri bagomba kuba bafite ubayoboye. Ese ukomera ko abantu nka batatu bagucaho batekereza ko bazakugeraho wowe. Ni irari nyine, iryo rari nyine niryo rituma tutemerana. Kuko nimba twembi turi abahanuzi, hanyuma kandi twese tukaba tuzi ko nitujya gusengera umuntu runaka turamukuraho amafaranga, icyo gihe nanjye ndashaka ko mba umuhanuzi mukuru. Bikaho none ni iryo rari nyine, iryo rari niryo ridutera gukora ayo manyanga yose tuza dukora aza kogwa mu ikanisa. Twari dukwiye gucika ku bintu ubundi umurongo mwiza. Ubundi reka wenda ejo nitubona akanya mureke tuzakora ikiganiro twari twanavuze ubushize ngo tuzagikora, ariko noneho reka twizeze abantu bacu, inshuti zacu, abantu baho badukurikira, murakoze cyane, ikintu cyiza muze mudukurikira, mwandike no muri comment, mukore subscribe, mukore share, mukore comment. Kandi hari abavuze ngo nta mbaraga bisaba, ngo ni ukwakora gusa. Ayo nta mbaraga bisaba, nta kindi kiguzi bisaba. Tuba tuvuga ngo hakore gusa. Yes, uzaba utanze umusanzu ukomeye. Hanyuma rero twari twabivuze, ariko n'abantu benshi bagumye kubyandika, ariko ejo reka tuzabikora, ejo tuzabikora, tuzabibazanira. Wenda ibintu bikeya gusa by'ibanze byatuma ureba ngo se umuhanuzi w'ukuri niki kimura. Ubundi ntiwavuga ngo umuhanuzi w'ukuri cyangwa umuhanuzi w'ibinyoma. Ariko inyuma tugomba kwitaho, cyangwa ngo nabivuge gusa uku tuba tubivuga gusa udakurikira ibyanditswe. Bibiliya irabivuga. Yesu yasize avuze, n'abahanuzi ba kera n'intumwa basize bavuze ibizerekana umuhanuzi w'ukuri n'umuhanuzi w'ibinyoma. Ibyo rero twagomba gusoma, twagomba no gukurikizaho tukavuga ngo uyu muntu si umuhanuzi w'ukuri cyangwa uyu ni umuhanuzi w'ukuri, dushingiye kuri ibi, banagushingira ku makuru yacu gusa y'imico n'ibindi. Oya, icyo gihe tuba twabyishe, bigatangiriza n'ikintu kizima cyakagombye kuba icyari cyiza kigahinduka kibi, kandi gihindutse kibi tudakoresheje ibyanditswe. Nicyo kibazo gihari, bikaba harimo binayobya imbaga nyinshi. Hari abantu benshi bahita bavuga ati niko kuri kurimo kuvuga. Yes, nk'iki kintu turimo tuvuga abantu cyateye induru cyane ku bantu mu cyo gushamburiya kiri muri kariyeri y'abahanuzi. Hari abahanuzi b'ukuri hakaba n'abahanuzi b'ibinyoma. Abahanuzi b'ukuri rero kuba bafite imbaraga zo kuba bakora ibyo Imana ibategetse gukora, kandi ari ugutera ubwami bwa Satani, byakagombye guhita biba bibi. Oya, kandi bifite umusaruro birimo biheza abantu. Yes, nicyo nagomba kuvuga. Wenda ejo reka tuzabigarukeho, kuko kino kiganiro cyo nticyari kirekire, twari tuje gusa kubasuhuza no kubaganiriza muri ubu buryo tubaganirijemo. Ejo rero tuzakora byibura bikeya, reka wenda tuzakora nk'ibintu bitandatu wareberaho, wasuzuma ukareba ko uyu muhanuzi umuhanuzi w'ukuri, uyu ni umuvugabutumwa w'ukuri, uyu ni umushumba w'ukuri, uyu ni umuririmbyi w'ukuri. Iziriya mpano zose zitandukanye abantu bafite, imihamagaro n'ibiki, ibyo ni ibintu wasuzuma. Tuzabazana ibintu bitandatu ejo tubirebe, tubisuzume. Noneho abantu ejo baza ari tuba dushingira, tujye gushingira gusa ku makuru y'uko twaba dutekereza n'amarangamutima yacu n'ibyifuzo byacu bidakomoka mu ijambo ry'Imana, cyangwa ngo tunasobanure ibyanditswe tubisobanurira mu marangamutima yacu, nabwo si byiza. Ejo rero bakunzi bacu, ejo tuzabazanira ibyo bintu tubiganireho, ibiganiro byinshi cyane bigende bifasha abakunzi bacu. Ariko uyu munsi wenda twasorezaho twari kubaheza ka jambo. Turabakunda cyane. Twarimo twiganira, twari dusuye mu buzima bw'abakorari Abakorari tuzabavugaho. Abakonditeri tuzavuga ku baririmbyi. Abantu kuriya nubwo twebwe byatunaniye. Byaratunaniye ariko turabikunda. Kandi dukunda abaririmbyi, dukunda abakozi b'Imana. Abakozi b'Imana ni beza. Turanabasuhuza, turasuhuza. Cyiza kubona umukozi w'Imana w'ukuri. Turasuhuza umuririmbyi mu Rwanda Shaka Gabriel cyangwa Shaka abantu bakunze kwita gutyo. Ni umuririmbyi mwiza. Afasha abantu cyane. Afashije abantu kandi abantu benshi baramukunda. Ese urukunda Ben? Sindamubonaga. Turamubona live ariko nza mbakurikira cyane. Nabo turabasuhuza cyane. Zifite amavuta menshi. Zifite amavuta n'ubuhanga. Ariko nagiye nkurikira ubuhamya bwiwe. Hari ubuhamya nakurikiye arimo gutanga donc ku ndirimbo zimwe ukuntu bagiye bazihimba. Ni ubuhamya bwiza. Afite ubuhamya bwiza. Abantu bara nibo baririmbye n'abandi bo. Beni turagushuje na chance. Turabakunda cyane. Dukunda abaririmbyi bose muri rusange. Indirimbo ni ikintu kiza gifasha amarangamutima y'abantu kikazamura akazamuka abantu bakinjira mu ijuru, abantu bakumva Imana. Abaririmbyi rero turabubaha kandi dukomeje kubasabira ngo Uwiteka akomeze abaheze yishurirwa rikomeye. Murakoze.